azana inyenda ngo muhete ba marayika muri nyankore ugira uti ba marayika b'inyanja inyenda ngo mu nyambutsi ndi yahandemerwe ba marayika bindi inyenda ngo mu mpende ba marayika benjura inyenda ngo mu gwise njura ba marayika besente inyenda ngo mu ndeteresente aci kuko banoyeta abantu wagumana wa beta tuntuma ngo hariyo na ba marayika barwanuriza ibenta rukonka kuko uza kweta ati nyabingi nago mu department muri ba marayika atshikiji nago mu department nyenda ngo bitware muri nyankore ubishoboro kiri muri nyankore atshinyaburezi nego muri department atshikasapuri nego muri department atshibamweyana nego muri department hariho namazina ganda ginduka aginta kumanya ashi nubutomi nego muri department aruho nibindi babene beta amazina agarukunyiba aginta kubasa no kwishuka bwo amazina mungenege ijage miyoyombi nibwo mu department iki ibi bintu waheza kugyuta kambi tsinde cyo mu department yo gwarahanga nibizo mu department iki aho ruko manyoteri izina rinayeta diazo mu department iki naza kutunga mu murumo narinaza kwiha mu kindi kwenda nibwo mu department terho abo kuba twazagamba ari mugasha ntumanga uwo gukora uko boremereye wayika hanyanja nonda kwambuka kuzo use naza kwambutsya ati kare kan kompe yaringe mugasha na kiji bona katugire mu ba marayika kiji kuri ku buryo mwishwa nonda kuhiga we mukanoza kuhiga nonda ngo akuyamba hakuhigire nyamwishwa is that one valuable or is that one helpful ejo ne cyamana munonga omagara gaito nari umbugabe wito buturu kwenda ngo bugarike ukwambuke nyanja no kuhigirwa icyamana niki abo kubantureba kwigi tenye man agukuzo mu factories gukoresa sente awe tugeza kutukubantureba kigi tureba ngo tenye man is not powerful uzo mu factory akatukorera musende ekiri kumanyisa kijyo umuri kushaba tuwe kijyo barukuramya imwe numushaba marayika kubihigira konka bari yabaye kibakuramya eke cyaho nahe cyo kubarise cyo kureta ibyo kurya byo munda icyo kugaburishaga yes uko twargayo reka tuzahara bamweyana bamweyana ine value ki umbuka magwara iwano shaba no manyuti ndu connected na rhanga ndiyo murokore nari ni nyenda rhanga ne department ki wamanya ngo waza kushabira mu kintu icyo department teru abo kuba bari kushaba icyo cyona no banza uretsa ukiretsa umutugo wagwatabuka ngo hatu waza guterekerera ikintu icyo uri yarahanga nari uri yaharistan ati nuko twaragayo twaza har kalisa kat comparinge kalisa na nyabingi kalisa ntumango ntwendente kandi ntumango no wende nyabingi no bano yenda yuki iki cyakubasa ko kabakuragira ngo iroko gurente ya kalisa hate ni kintu cy'icyamani icyo rukugira ngo kiro value kugira ngo wakigurira nyabingi people muri jyo mukuterekerera imyoyo y'umutakomanya ne yerukurgane yerukubatane yerukubatoza abo kuba bakamabayo bakafakare bagitsugo munsi nebona bona nicyo muri kureba akunku baningi babinga heboroga mukama waya kafa kitami cyanya wero gwo mugabe wa mporo mwanyitegereza ati kantu baturi yaho abarukuzo mbogo byamugenye kantu reba ngo mugenye akayina mashamba gibyo kurya nibyo kunywa nibihingirwe kantu manya ngo aho numba numwende byintase na buri kimwe cyona kantu mujyango ntuzombogo byamugenye nyabureze ine hibigo ninkayeho kugyota ntuzombogo bya nyabureze ntuzombogo bya kigi ntuzombogo bya kawompori ntuzombogo bya kasapuri ntuzombogo bya nyabingi ninkashi kunkashi imwe bantu mwe hona tumwetegereza mukamanya ibintu mukabitani samangu mangu kamushomere taruho umwana uri aho utashomere primary ngambire ikigabiro cya kigi ngambire ikigabiro cya nyabingi ngambire ikigabiro cya nyaburezi ngambire ikigabiro cya kasapuri ngambire ikigabiro cya kawumpuri ngambire ikigabiro cya butomi ngambire cya ikigabiro cya nukaho ngambire ikigabiro cya stani ngambire ikigabiro cy'urutuha kirashi noza kurra ngo uriyo mutono gwa nyakima oza kurra ngo icyo kigabiro ne cya manya ndahora ati nkumanya kuba ari kubyeta nza kurohora ngo mugi nyakarya uza kurra ngo kalisa karya uza kurra ngo mugasha karya ngambera hinyabingi yarabatsire ngambera hikahije ngo icyo kigabiro ne cyakije people of God abana barahanga be realistic be wise enough mushabe umwe oyo wowe nge no kumana no kwitegereza